inzu nziza y'imari iri ku muhanda kabisa, main road, kuva kuri bariya abantu hari abahagaze ukamanuka hepfo n'iyi nzu irimo, kandi harahendutse cyane kabisa. Turashaka amafaranga make cyane, make cyane. Nibona kuri ahantu hanini cyane rwose, hanini cyane. Uramanuka ukajya kuri ruriya rugo rwo hepfo, ubona rwose ko ari inzu nziza, kandi ubona ko ari inzu nziza igaragara neza cyane. Pariseri yayo ni uku nguku ingana, iva hano ku muhanda kuri main road, hariya kuri kariya kamodoka, ikamanuka gutya igatambikira kuri urwo rugo igasura hirya. Ubona ko iri muri karitsiye nziza, ahantu hatuwe haryoshye, mu isantere. Ubona ko ahantu ari sawa kabisa, kandi harahendutse.